Hello, ikaze muri izi delicious nizere ko umeze neza cyane nkuko nanjye meze. Uyu munsi ngufitiye umutumirwa. Waramunsabye kuva izi delicious yatangira, unsaba ko twakorana nawe, nizere ko umwiteguye, nimwe ni inshuti yanjye magara. Ni umwana twareranywe. Tufari yandi mvuga ngo uyu mwana twareranywe. Akaba ari umuntu ukunda cyane, nawe afite YouTube channel, ni umunyamakuru, ni umugore w'umuhanga, ni umukozi cyane, akaba yitwa Host TV Show. Iyo intro ugomba kuyishyura. Umva, mufashe kwishyura. Nesa, welcome to the easy final. Tuyirikodinga, tuyiguhe. Muyirime. Niyo nizajya tangira ikiganiro cyanjye finally. Bites finally. Umva nguyu noneho yabonetse. Bari bazi ko nabuze. Uzi ukuntu banyandikiraga buri gihe bakunsaba. Bavuga ngo iki? Ngo hoze. Shami njye gukaraba ku muntu. Njye gukaraba ku muntu. Uzanye n'umubodyguard. Nzanye na bodyguard wanjye sha. None se amakuru. Ni meza sha. Karibu. Murakoze. Tukwakirize iki? Murakoze. Nanjye gusaba ikintu mpita nibuka ikindi kintu. Ikintu nibutse ukuntu nanjye kuvuga ikindi kintu nyine cyari kindi ubwo mpita nibuka ko ikintu ntakizanye. Wari ugiye kugusaba iki? Ndanze. Mbabare. Ndashaka mowete. Mowete? Ela, wayizanye waje yitwara? Ndi kwa mwifite yo kutwakira nk'abashyitsi. Ibyo kukwakiza mowete, ugiye kuba mfite akajuyisi. N'umuyigi. N'umuyigi? Undi oya. Ntabwo uzi iyo teme yo kuvuga ngo juice n'umuyigi? Oya. Ok. Iyo ngo wayi mvuga ngo. Oya, wimvugisha menshi. Mbabare. Ndakubonye. Mva, dufite juice. Ntabwo umuhaye bike ni uko muzi. Ntabwo ajya amara ibintu umuhaye. Rero umuha dukeya kugira ngo natumara umwongere. Kera hari umwana. Papa yajyaga amuhereza ibiryo byinshi akarira. Bati ibi bintu mwajya mu biryo bya ko ari byo mba nshoboye kumara. Ndaba hanaguye bubu. Ya mama bicyambashije kumara. Ndasuma ndi mu babare. Karibu muri izi delicious. Merci beaucoup. Nishimiye cyane kuhaba. Sha twari tumaze iminsi ibyo tubipanga bambabarire. Twarabipanze pe. Ariko nanone nawe uba ufite izindi nshingano. Ndakumva. Nana mwamubonye yaje. Umva karibu muri izi delicious. Ndakwishimiye. Pe. Aho mushaka kubyumva ndishimye cyane kuba ndi hano uyu munsi kuba tugiye gutekana. Ibintu tugiye guteka rero ntago ni ibintu twariye hano muri resitora tutari buvuge izina. Noneho twumva biba bifite ngo tuzabigerageze mu rugo, ariko tugiye guhimba ibirungo twumvisemo tugende tubishyiramo tubabwize ukuri biba byaryoshye cyangwa byabishye. Ako nkamubwira muri iki kunura ibyo bya biryoshye ntabwo ari butunani kandi turagenda twibukiranya bira birungu ko yenda kose biravamo. Hanyuma icyo nzi nuko byari ifi ibindi byo gukora ibyo birungu bwe twara turabyimbashije turabanza tuyimarine sibyo bwe turongeramo ibindi ko twifuza kuryoherwa nayo sibyo. Hanyuma tuze kumva uko imeze. Turabwiza ukuri rwose wamugana ntabwo tubuze kuza kubabeshya ngo tugiye kubyigana. Tugiye gushyiramo fish masala. Aka karungo ntihagize ko abantu bose bagafite kuko kagura make. Baraje bankubite ngo navuze ngo bigura make cyangwa kuko wenda ngo ari igihumbi. Ato. Ndetse ngenda unabakongera. Kubera ko tubivange. Ok. Ego. Tukaba turekeyemo wenda ukumva. Na Spanish paprika. Iranshize pe isi niyo nari nateganije ubuse. Yesu we. Reka tuyigabanye. Sinshoboka. Cyangwa turahe. Cyangwa tubireke turebe uko tubivanga. Yaba ari nyinshi pe. Sibyo? Igabanyiza gutyo urebesha inyuma. Ok. Gutyo. Ndabona. Ufunguye ka kanini. Ndarangiza. Hahandi hanini. Kanini. Sikuba nshyizemo utwiko nka dutatu. Ok. Ako ko musasi uko nk'uko ntacyo kuko turi buvange. Noneho tameriki ubanza ariyo yatumye ryabara ariwe umuhondo kandi kagahindura kuriya iriya bara. Cyakora icyiza cyo gupima ubu iyo mba mfite akayiko ntabwo nari byari kuba bimenetse. Iyo turekeye n'umunyu. Yego. Umunyu uwushyiremo ndabizi ko ntabwo udakunda umunyu nkanjye. Mbese.
Ndapimisha iki? Reka ngo akayiko baze. Waruvuze mu kanya ngo ngiye kuvuga ku ikintu cyo kunywa ngo nibuka ko ntakizanye. Binyibutsa icyakiganiro tujya tugirana cyane. Kwa kundi usanga uri kwibaza uwasuye nk'abantu. Wigeze no kubikora w'ikiganiro byo kugenda kuri host TV show. Yego, ibintu byo kugenda imbokoboko. Ukagenda bakakwakira. Ni ingenzi. Exactly. Bakakwakira. Ndabikundi uri muri aya. Yandi kwikaraga. Ndabona mbaye sort B. Hello. Noneho warekera. Nse ko Black Pepper itagiye banyenye. Ubonye ubaze. Noneho ukagenda nyine bakakubaza se tukwakiriza iki. Ndashaka iki n'iki gitandukanye. None cyo wenda wazanye kandi ari n'ikintu kigoye kubona muri iyo karitsiye. Tujye tubyisha ukuri. Ibyo bintu wabikozeho ikiganiro ndavuga antuka, ibyo bintu uri kuvuga nibyo. Ni umuco tukwiye kwiga. Reka umbwire. Uzi kugera mu rugo rw'abantu. Reba nyine nk'ubu ukuntu yabivuze ngo ndashaka mowete. En fait mbivuze kugira ngo. Ari blague. Ariko hari umuntu ushobora kuza mu rugo akaza akavuga ngo ndashaka mowete. Mu by'ukuri wenda yanije mu nzu yaje nta n'ikintu kimwe. Akuzaniye urumva cyangwa se yaza ubundi njya ntekereza yuko umuntu yagombye gutwara ikintu we yumva ari buze kuza kunywa nibyo abugiye gusura bagomba kwakira ariko nanone niba uvuze tu ndashaka van ukaba ariko hari yone nazanye y'umweru niyo nkunda wenda bajya kuguha umutuku hari yone nazanye wareba cyangwa se wenda ukaba uri umuntu w'umwana mwiza okay ukabitwara byombi cyangwa ukaba uzi yuko upfa kunywa ibyo ubonye aho ngaho nsanga cyose ndaza kuza kunywa icyo ngicyo kuko ntiwinjije mu rugo rwanda ushobora champagne kuba ariko hari n'igihe udashobora gutwara icyo kunywa ugatwara n'ibindi bintu ikintu runaka ubundi icyo ni ukugenda gutyo nyine tukinjira mu rugo nta n'agacupa k'amazi basi nta n'akabombo nta n'aka none uzi ko ibyo bintu ari igihe umuntu aza ari na famiye ari famiye kumwe n'abana ari iki hari ikindi byo dushyiramo ari nk'abantu icumi n'ibi ngibi ariko hari icumi bakinjira gutya uko bakabaye abantu bakora no kuri muzajya mwiga si ibi cyangwa twashyizemo ibirungo bike ni sawa njye ndabona ari uko twarekera tudashyiramo none byinshi ntabwo bigomba kuruta ibiryo urumva guye ibiryo ihita igenda twaba turi kumva turi kurya ibirungo birimo ifi turusha ifi isize ibirungo amavuta dukoresha agereranije nk'aya cyangwa twongere makeya nize tekinike nsigaye nyine nongeramo duke uko mvanga uko nyakeneye nkongeramo bigashyana nyine niba ubona yatangiye gushirira ukongeramo duke gutyo ahiye urahe ahubwo nari ngiye gusimbuka najya ndeka nk'abagabo ajya yahiye cyane ndeba ku ruhande hariya mu mavuye kubera hakuzi ko ntaya ubu hano mo inda nta kintu kirimo harimo agatirigo gusa ariko ariya mahwa yo mu mpande ntayo arimo ariko banambwiye ngo iraryoha cyane sinzi abantu muzi iyi filime kuko uko yitwa kubwe mu nyayi cyangwa kuri kuko mureti kuko bambwiye mureti gusa kandi ku mureti kurushaka kuri kubwe baratwereka amagi nyine y'amanyarwanda ambo ubwa mbere numvise iryo zina bitwa oke turategereza se ubu igihe kingana gute turarindira wenda umuntu akagenda ahindura baraza kujya kubibona ibyo birimo inyama kubera ko niyo nshonje mu mutwe wanjye ikintu cyiza mo bwa mbere ni inyama simba nzi ngo ni ubuhe bwoko upfa kuba ari inyama yaho mu nkoko cyane mbere y'ibindi byose ariko nano ariko ubu ni kumara inyama z'inka wa ntaziharaye kabisa bibaho
umubiri wa none ukatwishyuza ese mbwira wowe wajya ushobora kurya ibitaka wavuga ni ari iryo tu narengiye kukubaza ukuntu igitaka cyaje mu bwonko ahubwo njye niriya fenomene ntabwo njya nyuma wenda we nimbubizi ahubwo wamugana nyine ni gute umuntu utari washaka igitaka mu buzima busanzwe burarya igitaka ni gute nyine umuntu agita aha nibumba n'ibinonko n'ibiki sinzi ibintu nk'ibyo ngibyo byose mu buzima busanzwe ntabyo turya navuga ngo waragikumbuye numvise uburyohe bw'igikoma mu kanwa kanjye rutigeze buba uhabamanaje uwami no kukaba igikoma nari mfuye ni ubwa mbere numvise nyine ubwo buryohe muri njyewe nshaka igikoma ndabasha inzara iragatsino niba nabitangiye gute twebe twarashaje nayitangiye buriya n'igitekerezo cyaje gute byaje sinzi guhera kera urabona kera nigeze gukora ku isarose nkora ikiganiro cyitwaga ambiyanse rave ndetse rero navuga ngo nyuma mvuye kuri televiziyo nibwo cyane bavuga ko biriya bikora cyane abikoraga nkabona bivamo ari byiza nkumva abantu bakabikunda yewe nanjye ubwanjye bigatuma niga numva nyine binjemo byaje gute numva hajemo ideye yo kuvuga ngo wakoreje n'ubundi bijyanye n'umuryango bijyanye n'urukundo ubundi byatangiye ari urukundo byatangiye ibintu ari urukundo njye ntabwo numvaga nyine neza nkumira amakupe abanye neza akundana abantu batwigisha iby'urugo urumva ni uko nguko igitekerezo cyatangiye urumva rero ugezemo hagati ibintu bigenda ureba nyine ibindi ugomba kuvangamo bipfa kuba bidatandukanye cyane n'ubundi n'umuryango ngayo nguko ariko mbere yaho ariko se uyu munsi ni umutumirwa ibi ni ibiki ibyo sa oya ntacyo ndayishimira cyane kuba narabikoze imbere yaho nakoraga bizinesi yarangira neza nk'uko twabyifuzaga kubera ibihe bitandukanye abantu benshi banyuze abantu benshi bari bari muri bizinesi mu gihe cya kovidi barabizi bizinesi zimwe nyine zaranze rero natwe turi muri icyo cyiciro hanyuma buri mfura mu bana bangahe ubwo baba ese uzi ko ndi muri interiviyu ntabwo nari mbizi nzi ko turi ibi ni ibiki ngo akagira imana kubera ubwinshi bwacu nshyira ku mubare ku ntoki rimwe kabiri gatatu hariya turi bangahera turi batandatu muri batandatu turatandatu mera gute kuba umukobwa w'imfura mu bana batandatu ni byiza bose baba bakubaha ngo ngende zikubona ndabona zimeze neza nkaho za mana we katugabanya amavuta ese kuyashizeho ahubwo bake ariko nibyo da si yo sawa ipfa n'utuyire kuko rwose itari ikindi kintu rero twese ntabwo dukunda amavuko pe ukunda menshi washobora kuyongera ariko ntekereza ko uku nguku sese wari kubibona tubanze mike ibi cyangwa tungurusumu ubanza mike wowe ukunda kubanza mike wabishyiriyeho rimwe oke twende twendeleye wowe bazikiriye biterwa biterwa n'icyaje muri ako kanya ariko kuko n'ubundi zisekuye ariko umuriro umenya ni mwinshi no hajya umuriro mwinshi wowe bafite ubwoba bw'uko biri bushirirane wabaza se akabihisha deni tukagabanya ok
ushitse kabaye ariko nyama inyorohera inyorohera guteka cyane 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 Ebigiriki. Oh, manshi. Nari nzi ko ahubwo ngo nabaye byamubaye nk'uko ari njyewe. Inka kumbi ako mu guteka. Inyama nkunda guhita nteka ni ifi n'inkoko. Inyama y'inka tuziteka gakeya. Okay. Ntabwo nyine ari buri gihe. Turi guhumura. Tatungusumu ni igitangaza. Dushyiremo uturongo. Dukora isosi. Dushyiremo harya turongera dukoresha bya bindi tumva hari aribyo twakoresha kuko urumva turi gukora chicken curry so bayi iyo twariye yitwa fish what chicken umva muvandimwe hano fish curry anto mu buzima ntago ba ewe reka nicecekere najye kubitekamo umureti nari ngiye kubitekamo umureti none ntago ba wenda byinshi cyane okay nanyira mwiza wawe okay nekere none reka tuzi wange eh uyishyizemo kizemo gake Ikifunze. Oya karufataraza gakeye umenye sukari kuza. Irafunze. Ombakire byawo. Okune nasheshe kaede. Ibyo kizanje zacitse kubigo ndibonda. Nange ndabona garashize mimi bara. Nafese. Umuntu ari gukaraga singira ikintu mva nabuze. Ibintu byatubayeho ni bitangaza muri uru rugo. Okay. Twagashyiramo kugira ngo bize kuza kugira ngo ndabona yabayemo ariko ntidushyiramo izi ngizi natekereza biri bugabane kuko tudakeneye wenda igisosi dukeneye shyiramo kandi isosi yaza kuba nyinshi cyo ntiyaba nyinshi Nonona ndo babya bose gitetereza. Tuyire fuko ngo kungiramo. Turashyira mu tuzi harya. Tudushyiremo. Utuzi kandi barabimbujije mungu we. Amazi. Donc, ntabwo kumbyo kubito ubyo kubitubya tubigira utuzi kandi ngo ari amazi ngo niyo yaba ngana gute se. Nyine nkayo ngo dushaka. Na amazi tujo pana utuzi. Ubwo namwe abandi barwajyaga mubivuga mu byige amazi gusa okay yo utari gukora ikiganiro ikiganiro ukunda gukora iki ndaryama ndaryama ewa niyo ntari gukora ikiganiro twakwirirwa mu nzu mu cyumba umunsi wose rwose atabayeho ibyo gusonza no kugira gute ubundi sinanavamo ngira ngo gusonza se reka mbabwize ukuri hoze niyo muntu agira ibikabye ngo arashonje ariko niyo wamukibye nk'aha gato kimaze usko nsigaye peti tugendera peti nanjye byarandeza ariko naje gusanga kugira peti ahubwo ari njye kuko no kumusanga karasa neza wa Oh. Se baba barimo barabibona nkuko tubibona cyangwa bimwe byane. Barabita. Me umva igihe ube aje gusanga tutava mu kuturi benshi. Se sigashye nkizemo cyane ra? Ongeremo. Gake kandi. Okay. Bizi gute. Mu birahindu. Nana dushyiremo amafi. Sa inyama ni nofu turayimenye. Ifunguye nabyo. Ahubwo iyi fi ndakubwiye.
Уанзе кутубвира хасете яво ша. Ese nawe yige muri restaurant. Mhm. Urabaza mu mwashyizemo ibyo. Mhm. Nona kaho abana bezabikubwira ko nabandi batari kubwira. Ariko yorumvikira. Ngo nibanga rya kazi. Oya nese muri kuma nge ntagiye kuyiba. Ariko twe twabushyizemo cyaje tumana. Wenda ntekereza ko aho akongeramo. Sibyo? Wa. Hayira sane. Tuba bwo konsha kwi ariko nta kintu ya ngo yitwa umureti niba mushaka kuzayiteka nawe ndikusa neza sinje wora tatugeze muri cyagice cyanyuma nti gutestinge mbese hanyuma ni iki kintu wanga mu buzima kwangamije muzima busa uvuga ati bibintu ngewe ntago mpuza nabyo sha ibintu birimo by'umuntu abantu bababaza abandi kurenganya undi muntu antukabirananira kubyaki birambangamira pe kubabaza umuntu nyine ukamukagambira ibaza ko kugambirira kugirira umuntu nabi ukabigambira kandi ko ukabikora ukabigeraho nungu ndevuze ntarumva umuntu parandi Nana biyaga na 50-50 kuri. Umwe rucyangwa n'umukara. Sha n'ukuri babimba. Nese sibyo. Wowe hadyo wowe bimeze gute? Yewe ngiye na abantu batari bo abo bari. Donke ba umuntu pretending akuba abandi bantu. Oh, umuntu akakwereka yuko akakwereka umweru kandi ari umukara. Yego. Ah, yego. Mm. Twaje adjusting kuri wowe cyangwa byange ukomeze mvuze n'abandi bawe ariko nta mpamvu ufite yo kugira yo kuba wakwishushanya kugira ngo abandi bantu bagufate uko ibyo byo nibyo ndabizi ngewe ese we turacyafitemo wazimije twahishije sha ibi bintu biraryoshye antomara ino resete ino uzayikoremo Muri izi delicious. Ndere kuko ndabigenza. Cyane. Nyamirwa cyane. Okay. Eko ari kuko ndabita bimera. Wenye nubundi gende kudukunda kuno tumeze gutya. Byoroshye ubuzima. Ukatira ibintu byose rimwe. Ndere kuko zita zibicyatsi. Oh. Yesha. Wow. Ndoka zihura n'ubushyuhe zigeta. Hande ni sereri. Ni seleri shizemo. Wow. Kase mutse. Kujya ngo haze magasoze. Hano biri ku magi. Biri kuducika. Ndi musora da ducika. Asa ni turakwinginze rwose. Urebesha amaso den ugire. Oh, biraruka ingagudu wa mugani. Ange ndikubibona. Namwe bijye bibaho yo muri ibintu bikubwa mu gihe bagerageza mu rugo. Ibi ibyo twakoze uyu munsi. Aho kandi ryoshye vrimo. Ryoshye pe. Nza kwidafite amaho akwange ibyo kujya ngwana n'isi. Urusenda bana. Nya nzakuzanira pilipili ukaruhu. Nibuze gukora insenda. Ngwewe twaje. Ufite rwinshi? Urumarigiye. Reba nk'akantu tuba tugiye kugira. Ukiri hano. Ugiye kwigwa sha. Kandi karakora. Ayo shuwa Emmanuel. Ayo problem. Ayo. Murife. Murife. Akazi kawe. Utarajye. Nta kibazo ni ukuri. Utarajye zigiye kugoroka. Nuko. Nuko. Ese hari demeye gute muri Canada ukivuga ngo ndageze nje kuguruka. Byoshye wa. Kare byose reba noneho nta muhomo menshi ifite pe. Nta nugafuka ryoshye pe. Muze kuza kujya gushaka imireti. Wow, se mbona so tuzi ubwenge wa. Ndebe ukuntu ari kuwufata bikamera. Ndebe.
Ibaze ifite ari file umuntu arimo arakata gutya umva bye bye aho zazagaruka nokuri ibyuma byandukunde kuko imvune twahuye nazo hano nazo byarakaga byarakaga ariko nta kibazo ibikingenze tukuyemo ifi nziza kandi byose umureti ngo yitwa umureti uzabaze ku isoko ahandi bye bye kankomeze nirire bye